Abantu benshi batekereza ko kugira ubushobozi bwo kuzigama amafaranga menshi bisaba kugira umushahara munini, ariko siko biri. Kuri bamwe ikibazo ntikiba mu mushahara bakorera, ahubwo kiba mu myumvire n'imikorere ku bijyanye n'imikoreshereze y'ayo mafaranga. Uyu munsi NBizum inkuru zacu ukuri kwawe ikuzaniye uko wakwizigamira amafaranga menshi mu mushahara wawe muto, ugendeye kuri izi nama z'ingenzi z'abahanga ndetse n'ingero zifatika twakuzaniye uyu munsi. Nk'uko wabibonye aho kuri thumbnail, tukuzaniye urugero rw'umukobwa witwa Pascaline Crechi, umukobwa w'imyaka 25, wakuzaniye inama z'abahanga z'uko wakwizigamira amafaranga uhereye ku mushahara wawe muto, ndetse ukabasha kuba wakwizigamira amafaranga ari hejuru cyane ku mwaka cyangwa se ku kwezi. Mbaha ikaze kuri NBizum inkuru zacu kuri kwawe. Gusa wibuke gukanda subscribe winjire mu banyamuryango mugari w'ababana n'amakuru nk'aya ndetse n'inama z'ingenzi z'abahanga. Nusanga waramaze gukanda subscribe, ntiwibagirwe gutanga like, hanyuma nurangiza ujye muri comment tuganirize. Ese nawe ujya wizigamira cyangwa nibwo ugiye kubitangira? Mbaha ikaze, njye nitwa Sana. Urugero rwa Pascaline Crechi, umukobwa w'imyaka 25 utuye i Glasgow mu Bwongereza, rwerekana ko bishoboka ko umuntu yakwizigamira amafaranga atari make nubwo afite umushahara muto mu Bwongereza. Ibanga nta rindi ni ukwirinda gusesagura, kwirinda kuba mu buzima buhenze bijyanye n'amafaranga winjiza buri kwezi. Uyu mukobwa akorera umushahara w'ibihumbi 21 by'amayero ku mwaka, hafi miliyoni 28 z'amanyarwanda ku mwaka, cyangwa miliyoni 3,300 y'amanyarwanda ku kwezi. Ariko mu mezi 18 gusa yabashije kwizigamira ibihumbi 9 n'amafaranga 800 y'amayero, hafi miliyoni 13 z'amanyarwanda, ndetse avuga ko muri 2030 azaba amaze kuyizigamira arenga ibihumbi 30 by'amayero, bibahinganye na miliyoni 58 z'amanyarwanda, azamufasha kugura inzu, gukora ubukwe n'ibindi. Imibare y'uko Pascaline akoresha umushahara we igaragaza ko umuntu uhembwa ibihumbi 200 by'amanyarwanda buri kwezi yagakwiye kujya yizigamira ibihumbi 90 buri kwezi, kandi bigakorwa mu buryo buhoraho. Niba uhembwa ibihumbi 100 by'amanyarwanda, wagakwiye kwizigamira nibura ibihumbi 40 by'amanyarwanda bya buri kwezi. Byagerwaho binyuze mu gufungura konti uzajya unyuzaho amafaranga yo kwizigama ukimara guhembwa ku kanya, wowe ukahita ufata umwanzuro ukayazigama. Reka twinjire mu buryo uyu mukobwa yakoresheje ngo abashe kuzigama aya mafaranga hafi 1/2 cy'umushahara. Kwiyishyura mbere, pay yourself first. Akimara guhembwa, Pascaline yahitaga abanza gukuraho amafaranga yo kuzigama mbere y'uko akoresha ku bindi. Yari afite konti nyinshi zigera ku 8, buri imwe igenewe intego runaka, nk'iyo ku bukwe bwe, indi yo kugura inzu, indi yo ku ngendo, n'indi yo kwizigama rusange. Ibi byatumaga buri gihe abasha kubona ko intego ze ziri kwitabwaho. Gushyiraho 48-hour rule. Mbere yo kugura ikintu kitari ngombwa, yashyiragaho amasaha 48 yo kubitekerezaho. Iyo icyo gihe cyageraga agasanga atagikeneye koko, yahitaga bireka. Ibi byamufashije kurwanya gushaka kugera ku bintu mu buryo bw'amarangamutima. Kabiri, kugabanya imyidagaduro ihenze.
Pascaline yagabanyije amafaranga yajyaga akoresha igihe yasohokanye n'inshuti. Yashyizeho ingengo y'imari hagati y'amayero 50 n'amayero 80 ku kwezi yo gusohoka no kwishimisha. Ariko kenshi yahitagamo ibikorwa bidahenze cyangwa by'ubuntu, nko kujya mu bikorwa rusange, gukora siporo cyangwa gutegura amafunguro menshi, rimwe batch cooking, kugira ngo atazajya agura ibiryo buri munsi. Gatatu, kwimenyereza kudakoresha uburyo bw'ikarita. Yakuyeho uburyo bwa Apple Pay kandi ahagarika gukoresha ikarita Visa card kugira porogaramu zimwe na zimwe zo kugura. Ibi byatumaga abanza gutekereza cyane mbere yo gukoresha amafaranga. Mu gihe kitarenze imyaka 2, Pascaline yari amaze kwizigama hafi 10,000 by'amayero. Intego ye ni ugukomeza kwizigama kugeza agize 30,000 by'amayero muri 2030. Amafaranga azamufasha mu bukwe bwe ndetse no kuba yabona amafaranga yo gutanga nk'ingwate mu kugura inzu, deposit hagati y'10,000 by'amayero na 15 by'amayero. Tuvuye muri strategy uyu mukobwa yakoresheje kugira ngo yizigamire. Mureke rero twinjire no mu nama z'ingenzi umuntu yakoresha cyangwa se inama rusange ku bashaka kuzigama umushahara muto. Nkuko tubikesha ikinyamakuru The Sun, niba ufite umushahara muto ariko ukifuza kuzigama amafaranga menshi, izi nama zafashije na Pascaline zishobora nawe kugufasha. Inama ya mbere: shyiraho ingengo y'imari isobanutse. Uburyo bwa 50, 30, 20 bwagufasha. 50% ku byo ukeneye by'ibanze: ibiribwa, inzu, ingendo. 2, 30% ku byo wifuza: imyidagaduro ndetse n'imyenda. Ndetse na 20% ku kuzigama no kwishyura amadeni. Inama ya kabiri: koresha uburyo bwo kwizigama bwikora, automated saving. Ibi ni ugushyiraho ko amafaranga ajya kuri konti yo kwizigama ako kanya umaze guhembwa, mbere y'uko uyakoresha ku bindi. Ni uburyo bwiza buzakurinda gusesagura ugura ibitari ngombwa. 3, genzura imikoreshereze y'amafaranga yawe buri kwezi. Reba amafaranga yawe yose asohoka. Hari abatazi ko bakoresha amafaranga menshi mu bintu bitagaragara nka subscription zidakoreshwa, internet ebyiri, cyangwa kugura service zitari ngombwa. 4, shyiraho intego zifatika mu gihe runaka. Niba intego yawe ari ukwizigamira amafaranga yo kugura inzu mu myaka 5, shyiraho uko uzajya uzigama buri kwezi kandi ubishyire mu bikorwa bizagufasha kubika amafaranga azakenera mu bihe biri imbere, aho kuyabona uhita uyangiza mu bidafite inyungu. Intego ufite igira uruhare rukomeye mu kuzigama kwawe. Urugero, niba ubona uzakenera kugura imodoka mu gihe kizaza, uratangira gushyira amafaranga amwe ku ruhande uyu munsi yo gukoresha iki gikorwa. Ariko nanone ibi bikorwa bigerwaho mu gihe gito, ntibigomba kwibagiza kuzigamira igihe kirekire kizaza, nko mu gihe uzaba utakiri ku kazi cyangwa uri mu zabukuru. 5, zigama amafaranga yo gukoresha mu buryo butunguranye. Gerageza guhora ufite ikigega cya emergency fund gishobora kugufasha igihe habaye ikibazo gitunguranye nk'uburwayi cyangwa gusama ibintu mu rugo.
6. Jya usuzuma iby'inyungu mu bikorwa by'igihe kirekire. Niba bishoboka, shaka konti zo kuzigama zitanga inyungu cyangwa ushyira amafaranga muri pansiyo kugira ngo azakomeze kwiyongera. Urugero rwa Pascaline Crechi rwerekana ko kuzigama bidaterwa n'umushahara gusa, ahubwo biterwa n'imyitwarire n'imyanzuro umuntu afata buri munsi. Nta mbaraga zidasanzwe zisabwa, ahubwo bisaba discipline, intego n'ubushishozi mu gukoresha amafaranga. Nk'uko Pascaline abivuga, kwizigama ntabwo bisaba kuba ukungahaye ari umuherwe. Bisaba gufata icyemezo cyo gushyira intego imbere ya byose no guca ku bintu bitari ngombwa. Iyo ubikomeje, ibigaragara nk'inzozi bihinduka impamo. Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo Ambasaderi Nkurikiyinka Christine aherutse kugira inama abanyarwanda ku bijyanye no kwizigama, avuga ko nta mafaranga aba make iyo uzigama. Yumvikanishije ko amafaranga yose wakwizigama aba afite agaciro gakomeye mu gihe kizaza, bityo ntawe ukwiye gucika intege ngo abe yabireka kuko yumva ari make. Yasabye abakozi n'abakoresha baba aba leta n'abikorera kwizigama no gushora ku isoko ry'imari n'imigabane cyangwa mu bundi buryo bwashyizweho, kuko akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure. Ati nta mafaranga aba make iyo uzigama. Iyo ari make ariko mukayahuza aba menshi, agatubuka, agashorwa mu mushinga, ba nyirayo bakunguka n'igihugu kikunguka. Ni amafaranga ajya mu bukungu bw'igihugu, n'abandi babura amafaranga y'igishoro bakaboneka. Twese tubyinjiyemo, igihugu cyatera imbere, n'abizigamye bikaba gutyo. Umuhanga mu bijyanye n'ubukungu akaba n'umuyobozi mukuru wa RNIT Jonathan Gatera, uyu yigeze kubwira itangazamakuru ko kwizigamira bikwiye gukorwa, anibutsa ko bidahenze. Ati kumva ko uzizigamira kubera ko wasaguye ntabwo ari byo. Kwizigamira bigomba kujya mu muco wacu, uhembwe agire nibura nk'ibihumbi 2, ariko ushobora no kujya wizigamira iyo ubonye, kandi uburyo bwo kwizigamiramo bworoheje. Yagiriye inama urubyiruko rw'u Rwanda, ati mu by'ukuri umuntu wizigamira ntabwo utegereza ko uzasagura. Abana bo muri iki gihe bakwiriye kwigishwa ibyo bintu byo kwizigamira, ibintu byo gusesagura bakabireka, kuko abana nabo bashobora kwizigamira. Ingamba zirahari, ni ukwigisha cyane urubyiruko, ariko n'abakuze nabo twifuza ko bahindura imyumvire, bagashyira imbaraga mu kwizigamira mbere y'uko bagira ibindi bakora. Ngaye nguko ngaya amasomo y'ingenzi y'inama z'abahanga. Iyi NB izumu. Wibuke gukanda subscribe, utubwire n'icyo ubitekerezaho muri comment, like, ndetse tujye tubana buri munsi. Ciao ciao, hasta la vista.